ariko haleluya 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 bari maso hamwe nanjye. Dawidi nawe barazimukira arasimbuka amera nk'umuparakomanda ahagarara atya ngo yagusha rifata igisika. Igihe kigeze yicara i Yerusalemu amaze kunywa isosi amaze kurya ubugari bushyushye ariye kudushaza aravuga ngo nibutse iminsi ya kera. aravuga ati akakera nawe si Imana yabijemo. aravuga ati saka agapantaro si Imana yabijemo. abantu benshi bari aha ntihagire ukwirariraho. ntawe utuye mu kibanza nyina yamuhaye. abenshi ni ukumakamaka. Imana ikaze iti nzakugira umugabo. tukarira Imana uzagira umugabo nta n'ibiryo. weho waje wishakira agaceri ko kurarira. Imana iti nzagukomeza. aho yabwiye mu kugira ngo amena. tujya gusenga umuhanuzi akabwira uyu nguyu ukabona aguhiseho ugahaguruka ukagenda kumutanga imbere ukabona yakwihoreye ukongera ukagenda utya. ariko Imana yabaga yabibonye. hashima Imana yatanze amaso mayirayo. Dawidi aravuga ngo nibutse iminsi ya kera. aravuga ngo iyo hatari Imana mubyeyi umushumba yabivuze. aravuga ati ntabwo bari bazi ko nzabyara. baravuze bati nabonaga ni polisi ibintu bizarangira. Imana ihabwa icyubahiro. hano hirya cyagiye Sare yuzura. hariya mu Kiribata hari umugore inzu yagiye w'umukecuru. bari hirya mu nkambi abarariza ngo iwe ngo ntabwo mbabajwe n'inzu yanjye ngo mbabajwe n'umuti wanjye wagiye. uyu muti urutinze mu rukundo atari gahanga. ariko haleluya aho turi kumwe. haleluya aho turi kumwe. nibutse iminsi ya kera. kumbe hafi hari umukobwa w'imyaka 42 niwe watumye uwo muti watumye atabona umugabo. Imana iraziti umuti wagiye urashaka. turasengera mubaza Imana iragambye. iragambye. umuti waragiye. ubona naho biramecuka. haba haje umuhungu ati ndabizi urakuze. tuzana amagambo menshi hano. uzana amajama yigizwa uramubagira inkuru. amenye yabatangiye kumuka. ntabwo navuga ngo sheri n'abandi kubwiye ntacyo byata. hano uri gukoma 600 ufite 100 niba uyafashe nuyemera tuzabana nuyangana yahabandi. ibintu mbwira ngo hoya cyangwa yero. abantu bagaya ati bose ko rero Imana yabagambye. abitsa 400 ngo umuhumu so kujya mu murenge kandi ntiyigeze ambwira ngo she ndapfa kugenda uko mbonye imyaka 42 harimo she. amenye atangiye kumukara mutegereje she. ndamubwira nti umurenge bakira ibibazo kuwa kabiri ekasivire. ejo kuwa kabiri tuduke kare amagambo ngo ufite gahunda ejo tujye ku murenge. niho ndi umuntu ubwira ngira abaherekeza batabinyamo bene bizaba bari tuvuye no ku murenge. kandi ihutire kaza tugiye ku murenge pasivire tumuzanye wanga muntu waba barazizanye. witwa n'umuhungu ategetswa umukobwa ati namunagana. undi nawe ari guhobera hirya mu nkambi umuti wanjye wagiye. kumbe iminsi ya kera. iminsi ya kera. maniterete y'umukobwa baramubwira bakiriya muhungu ko adakora ko yibona ziriya n'indirimbo. muzajya Zaburi. muzajya muteka itangiriro. muzajya mwambara ibyahishuwe. muzajya murangiza mu gakiza cyangwa muzajya mu gikoma muze mu gushimisha Imana. Dawidi aravuga ngo nibutse iminsi ya kera.
ryari mwaririmbira bakuru byo mufite na durumu iminsi ya ryari ntabwo mama yambwiye ngo rutwa n'uwo yahambye maze guhomba miliyoni na 700 2003 umwaka uri kurangira mwahaguruka iwacu mu ngororero n'amaguru naza muri Mahoko maze kumwuzuriza inzu yaranyuzwe papa yaduse mu nzu yitwa no kurara mu giti ndavuga nti reka bakire mama batazagira gukora abantu mpakazi yabyaye abasore n'abakobwa turamushimiye wabanze amahema kuri twebwe wajyaga kumvira ibintu ukumva ntituzabishyikaho izina ryawe nirishimwe none twabigezeho turi kuvuga imbaraga twabonye turi kuvuga imbaraga turi kumwe turi kuvuga imbaraga zabanye natwe turi kuvuga imbaraga zabanye natwe basanzwe turi kuvuga imbaraga dufite aka kanya turi kuvuga imbaraga ziri muri iki kirere ariko duhamagaye Imana ifite ubutware Amina Saywa Imana ifite ubushobozi waremye ijuru n'isi nawe ufashe ubundi izina ryawe nirishimwe ikiganza ahantu maso Mana natwe utugirire neza imbaraga z'Imana ikomeye ntiziganze ubutware bw'Imana nibutumanukire ineza y'Imana nikore ufashe mbere ibitekerezo mu mitima mwatangije ubyukanira abadayimoni izina rya Yesu rifite imbaraga reka gahunda imigambi imikorere namisaje usohore mu kiganza turagushimira imitima yacu ni neza imitima yacu ni reka tubone ineza yawe turagushimira kubera kuvuga twavuga byinshi turabikunda ariko icyubahiro Mutima wanjye kazi y'Imana unezerwe kuko n'amahoro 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 mutima wanjye kazi umwami w'abami unezerwe kuko n'amahoro mutima wanjye kazi y'Imana unezerwe mutima wanjye kazi y'Imana unezerwe kuko n'amahoro mutima wanjye kazi y'Imana unezerwe kuko n'amahoro magambo yanjye ataba menshi shima Imana kuko n'amahoro
nubwo amagambo yasinaye yaba batejyane unezezwe kuko turi amahoro nubwo amagambo yacu yaba batejyane shima mwana wawe abasiku mwana wawe mutima wanjye himbaza iyo Mana unezezwe kuko ndamahoro nubwo amagambo yanjye atabambe